Eric urakoze kuba wemeuganira natwe muri gano cyacu twashaka wabaye umukinyi uno munsi urumutoza uracyakora akazi kawe kumupira amaguru hari ikintu kivugwa kuva kera none munsi kiranavugwa nano hanze ikintu kitwa feye ndashaka rero nka Eric udusangiza ubuzima bwa Eric uri umukinyi imbere kumutoza feye waje usangiriho icyo gihe Eric tubyire wumvaga bavuga iki kuri feye ugitangira umupira amaguru oye nkuko bivuze feye twatangiye turi abana batoya twayumvaga bayivuga ni ntabwo ari ibintu bije vuba ni ibintu kuva kera hose nakubwira ko nakuze nyumva ntangira gukina nanjye ndabibona byitubyingiramo nk'amakipe kuko ntabwo mbivuga nkaho nabyumvishe kuko ari periode nabyumvaga tukiri batoya ngira periode yo kubyinjiramo kandi kishimishije nuko nakinye muri mu rwego ruri hejuru aho babivugiraga nkiri muto nabyumvaga amakipe akomeye amakipe arwanira ibikombe nagize umwanya rero wo kubiba muri abantura muri environnement y'amakipe duhanganye nayo abikora natwe mu kipe kuko I Burundi nakinaga muri Prince Louis Burundi ntabwo ari abakinyi bajya muri feye ni ekipe habari organisation ni president nabandi bazanaga abo bantu abo bita abafere kubakorera ariko ndakugena ibintu bitewe bibona ubwa mbere bitewe ubwo ariko kubera ishaka ikibusha gutsinda nari nkiri mutoya urumva ko nta mwanya wabifatiragamo gutekereza wowe cyumvaga ni ikintu cyiza kugufasha gutsinda ni ibintu twakoze nakubwira ubu hari igihe mbitekerezaho mwumva biteye ubwoba ariko Imana ishimwe ko buriya ushobora kuba mu bintu ariko ukaba ugenda ukora observation ukareba se nibyo cyane ntabwo ari byo kuko nakubwira ko nkagiyewe observation nakoze feye ni ikintu kibaho biriho birakorwa abantu barabyemera kandi biterwa n'ukuntu ubyemeye iyo ubyemeye bikugira nka ukaba nk'umu esclave wabyo bigagukoresha ku buryo n'ubwo bushobozi wari ufite ukumva ko nta mbaraga bufite ahubwo ugomba kujya muri feye kugira biguhe izo mbaraga nge natanga ubuhamya nkanjye nakinye mu ikipe ya Prince Louis nibuka nari mfite amahirwe ko muri taye yanjye byaranyemerera ko nshobora gutsinda ibitego by'umutwe kandi wasangaga ma derby akomeye twatwaye igikombe dutsinze amakipe akomeye sinzi uwo urabizi butoyi uzi ekipe za Inter na Vitaro ibyo bakoraga ariko gihe narabatsinze ibitego bose dutwaye n'igikombe ariko icyo gihe byo nanyuzemo nibuka nuko byari bikomeye kuko hari ibintu bagusabaga kubwira ko watsindaga akakubwira agenda ushake akubwiye ari umwataka twakinaga nawe Tom Mandela nawe twaratakanaga ko hari igihe nakinaga kuri 10 wakina kuri 9 cyangwa kuri 6 bamubwiye agiye gushaka mu ni ndangwa ibikere giye bakama inoti ngo nyende nshake impumyi ankorere change ampe ibikeri mbizane urumva ko byari ibintu bitoroshe ukagenda ukabisha kuri shaka insinzi ukabizana ariko muri byose navuga byinshi ariko ni ibintu twagiye dukora hari igihe bakubwiraga mukagenda mukirwa ni ijoro ryose hari abantu bazanye basomeza iduwa bakabaga intama umwicyaho mukaryama ebana karari saa munani z'ijoro bacanyuza ubane byose ni ibintu wagenda mukora bavuga ko mushaka itsinze yewe nagize n'amahirwe kuko icyo gihe tubikora babikora cyane muri ekipe izo derby zose natsindaga ibitego hanyuma haza
uwo muntu transfer yavuze byose nari muzi president araza kuko niwe anyweraga byose ko na kenshi arigezaga kumfata ku ishure dufite za match akanjana muri local araza arambya ngo wari umuntu ashaka muvugana ngo uje dukorera fee ndemera ngenda cyo yari mu bwiza kurya gatanu kurya gatandatu agenda ni kujya gatanu turahura arambira ngo ibintu bye ngo munije mfite chance nabyo ngo ashako amfasha comme ça nzakomeze nzamuka neza cyoye yansize amavuta nkora massage amavuta y'inka ama n'ibindi bintu abimeze nk'umuhondo ugifu muzaje noga buri munsi ariko buri wa kane nkajya yo akankorera massage andakomeza yo programme irakomeza buri kwa kane najyagayo akabinkorera ndamenyera muri icyo gipango ndamenyera nkajyayo nasanga arimo umuntu nkanyura ku ruhande munsi y'idirisha yakoreraga hijimye nkicara nkategereza icyantangaje nuko icyo gihe marimisi natsinda Majidi muramuzi Majidi atangira nawe gutsinda ndaza yari kuwa kane dufite indi match ndaza nsanga arimo umuntu nyura ku ruhande nikira hahandi ko ntibamenya ko naje uwo muntu avuyemo hinjira Majidi umva Majidi na Perezida binjiyemo numva rero bamubwira ibyo babambyiye niyo natangiye gufunga ambo kuko nese nkora nari navuga maze iminsi natsinda ubu uriya kubera tsinda niwe ameze neza nese mpaguruka nese ngenda navuga ibintu ko nabyumvishe neza ukuntu ari amubwiye numva ni kwa kwakundi fete ntacyo byansaidiye nese ngenda nangira kubikurikirana mvuga ko ibintu habarimo kubesha kuko na za preuve natangiye kuzibona acyo giye muri za conservé abantu batangiye kujya bankurikirana akambya ngo ngo nutsinda turakuroga ntabwo kinini mukino na gukuriki ariko najya yo nkakina nkatsina nkumva mbona ko ari ibintu byo ku ni mu mutwe bakoresha cyane kugira bakudemoralize kuko hari n'ikindi gihe ibyo byarashize ikindi gihe tumaze gutaha kuko n'uwo muntu yaje mu Rwanda muri 95 ko hari abantu bakina babatoza yigeze kuvuga ngo rikera muzi ndagenda asanga niwe turavugana basi ndikomereza ariko abandi bakomeje kumukoresha mu 96 i Burundi bongeye kumpamagara nagiye gukina ho za 95 94 mu kwezi kwa 10 hariho tunwa hariho igikombe bakinaga Prince baramumaga ngiye kubafasha nabyo dukora ibintu byo biteye ubwoba kuryo yari Prince Rukweli harije nabitekereje icyo giye turangije match dutsinzwe Interstar nabonye ko ibintu byo bifite imbaraga ariko nongera kubona indi preuve italio kuko icyo giye nkubye abakinyi bari muri Interstar defense centrale Aimé na Kalisa Claude hariyo ba Jano Basembagare mbona Bucya Désiré abakinyi bakomeye nibaza ko na Batista yari mu kurasinzi cyo gihe iyo Interstar ikomeje bambyiye ngiye kura forsa bari ba Fred bari abana bazamuka bande ngerayo turakina match twabateye ibitego bine ariko byo twakoze ni ibintu biteye ubwoba kuko cyo gihe nibuka twagiye no muri Tanganyika dusanga umuntu yapfuye ku mazi gukira ndakabya muri injiramo muri ayo mazi ukinjiramo wese ugahita uvamo ntusure ntureba inyuma njya muri bisi ko twakorera lokale kuri college kajyayo ntureba inyuma wagira ko hariya bakaguha bazanye amaraso sinzi ari iki ukayisiga umanura bakaguha buji yanditseho umukinnyi ntiba ari tuvuge umukinnyi kanaka Kalisa Claude ukamutwika ukamusiga bari icyumba twe twasize twaba twitse tujya kuri match dutsinda ibitego bine twese na muntu yishimiye performance ye bose bishimiraga uya muntu azi gukora ariko cyatangaje nuko twagomba gukina amanyema icyumweru gitaha kura bya bindi nta kintu twibagiwe baduteye ibitego bitanu tutatuvamo kuba ko ni
hari abantu badashaka kuyitekereza uko bamenye ko none se ko twakoze biriya ubu munsi twakoze ibi nta kwakundi kwiki twatsinzwe yewe nuko nagiye mbiha agatsiro nyine nabona ibintu wasanga ari kubesha ku buryo iyo match nibaza ko ari byo bwa nyuma nakinye I Burundi iyo ya Manyema ko nana kwana naravunitse kuri cheville nibaza ko naje mu Rwanda ibyo bintu nduwambe umuntu avuga ko ari kubesha ku buryo ngira no mu Rwanda nta muntu yaza agatanywe uko nigeze kugwa nayo ibyo muri ekipe tuvuga bavuga ngo muza bakaguye ibintu nase byose mbyanga ku buryo nkina hano mu Rwanda hari abantu bazi twakinanye busi bagutangira ubuhamya hari abo babikura simubye ko batabikuraga aho twakinye hose muri za ekipe muri za ekipe nasiyona barabikora ko yewe bangiraga bakavuga ngo Eric ntabwo abyemera ntabwo ashobora kubikora hariho na za cotisation bakoraga mu ekipe ibyo byose narabyangaga ariko narakurikirana ko babikora nibyo ni je navuga ni nka nkubona ni kifeye nakura ko ifite imbaraga zifite imbaraga kandi imbaraga zikomeye ku muntu ari feble umuntu adatekereza kuko feye cya mbere uzarebe ukunda kuza ku bantu bazi gukina umupira ufite talent bigaterwa n'umuntu yagutoje ukizamuka kandi utaratangira kwifatira ibyemezo iyo ukinye neza ugahura n'umuntu ashobora kwinjiza muri ibyo bintu bihita biza bikakugira esclave w'ibyo bintu kumva ko za mbaraga bwa bumenyi wari ufite udakoze iyo feye ushobora udashobora kugera ku kintu ariko nabyo ntibagiwe gato ko biro biraza ko ni byinshi turashobora kuganira amasaha n'amasaha n'ikindi cyamfashije jyewe ku Burundi gukorera observation ndindura muzi akiza nawe akiza ntabwo yemeraga feye hari maze twakinye na iri yakoreraga mu Nyakabiga nane ya yindi hefu afyandahangwa amsa sinyambyibayo akivuburaya dukoze na wa entraînement tarenze kwezi kuko yasanze ko bemera fe arabya ngo nimubibabuze mu mariki yenda bazana umufe yaratubeshye harazazana utuntu tumeze ifubutru atubya mugende muri douche tuni mwambaye mwambure myenda mushiremo yofu muivange hanyuma muhitemo nkwakwa kundi uvuga ngo giye nshaka uyu mukino nza gukina neza n'imbaraga dutsinde bitego ekipe adverse ntibambone iki tukabikora turabikora tujye kuri match iyo cyo nyamusari yari ikomeye yari ifite abantu bakimu umupira wo hasi wihuta tubatera ibitego bibiri cyo giye hakuraga reception dutashe tujye muri reception mwabonye match kuna rimeze ngo uyu muntu ni atari araseka yuka bakinyi bose bemera hanyuma arangije afata ijambo yatuye murabiza ibyo nabakoreye nashaka kureka ko fe dakora nafashe ubutundu ndababya mugende mukuru ariko ibyo mwisabye nibyo babaye imbaraga ako kantu nibaza ko ariko nanjye kamfashije muri yo parcours yo kugenda nkora observation ibyo bintu byose urumva ko iyo umuntu abayanyuzemo ari byinshi mu Rwanda naho ntabwo nigeze mbijyamo cyane kuko nabyo mbifite ubuhamya bwinshi nakwibutsa nk'abakinnyi twajyanye nabo muri turi muri APR twajyanye nabo muri Mombasa muri Sekafa bazanye umuntu bakajya bakorera Dieu na Maya usinze kumwibuka tukabyanga hanyuma niwo umwe munsi wa mbere ninjye muri icyo cyumba match ya mbere turakina neza bakaviri dutera kimwe zero ariko twakinye neza match ya kabiri turanganya nibuka niba twaranganyije niba ari kimwe kimwe dukina neza ariko nta chance iyo match ya kabiri bavuze ngo muri kuberagiye na Maya tutinjira muri icyo cyumba hari ibintu batwikaga iki tureka turinjira ariko ntacyo dufata turinjira barabikora turanganya icyo bakoze ngo
umuntu yabikoraga ngo yari mu mihango ngo yari umudamu nzima oke ubwo match ikurikiyo ntacyo zakure tuzagenda dukintu twatsinze ibitego bine